ikibi gifite imbaraga nubwo isi ya none ikunda ikibi ikakimika. Uwo ni Kizito Mihigo waturirimbiraga aduhanurira kandi atwigisha. Bavandimwe, muri uyu mugoroba ndagarutse kubaganiriza insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba ikaba ari u Rwanda ruyobowe n'umurambo, noneho amashitani y'ikuzimu yazuye umugara. Ngicyo insanganyamatsiko ndi bubaganirizeho muri uyu mugoroba. Reka manze mbasuhuze mwebwe rero mwitabiriye iki kiganiro ba Just Safe, ndabona ko muhari rwose, ba Stanislas nababonye, ba Paul Bro nababonye, mukomere message yanyu ndayibona neza, ndabona mwabyitabiriye muri benshi, ndabona muhari rwose. Vincent ndakubona, Alex ndakubona, Benjamin burahari nawe, na Samuel, Fidel Castro wahabura, Ruremesha, Mufarme bite byawura, Mufarme bivuga umwami. Jean-Ville Jean ndakubona, muri benshi noneho uyu munsi cyane. Stanislas Martin ndakureba, banga mwabo ni ukunda icyari, banga mwabo. Yego, ndabona rwose mwaje kandi mwatangiye kare kuganira, mwebwe mwantanze kuganira ahubwo ngo witwa Yoweri Museveni wowe. Hello guys, oya uzatubwira amazina yawe neza Museveni we. Hari na Zahirwa uri hafi yawe, na Theogene, yemwe mwese ndabasuhuza, ndishimye. Ndabona iki kiganiro kuko turi benshi tugiye kuganira. Turaganira kubera ko ibintu bikomeye, ibintu ntibyoroshye. Turaganira ngo amashitani yazuye umugara, amashitani y'ikuzimu, kubera ko ngo ntabwo amakuru yerekeye urupfu rwa Perezida Paul Kagame agomba kumenyeshwa bene gihugu n'abanyamahanga, ngo ahubwo ngo ikinyoma nicyo kigomba gukomeza kuganza mu Rwagasabo. Ibi byatumye twimura ikiganiro gisanzwe abantu bakunda, ndetse hari n'uwambwiye ati witonde padiri, utadutwara ikiganiro dukunda cy'ishuri ry'ubumwe rya Kizito Mihigo. Ni nayo mpamvu dutangije iyi ndirimbo kongera mwongera twibutse turi nko mu kiganiro cye, ari hafi aha, ntimugire ngo n'ubundi n'ubumwe turimo duharanira, kubera ko tubona ibintu bitoroshye mu gihugu cyacu. Twahisemo urugendo rw'impinduramitegekere ibanzirizwa n'impinduramitekerereze. Ni nko kwihutisha impinduramitekerereze, kandi Kizito nyine nawe bidufashamo. Ngo ikibi gifite imbaraga, dore ni kubitubwira. Urugendo rw'impinduramitekerereze ni rwo rugomba kwihuta, kuko impinduramitekerereze Nyagasani yitwihereyeho kado, irahari. Nyagasani akunda abanyarwanda koko. Rero ubutegetsi bugomba guhinduka, Nyagasani yarabikoze, yarabirangije, nta masasa avuze. Nubwo hagomba kuba hari akantu kabaye kugira ngo Perezida Kagame yitabe Imana bwangu gutya, hari ikintu cyabaye. Ariko impinduramitegekere yo twarayihawe, yaje, igisigaye no kuyakira no kuyikora uko tubyifuza, ariko Nyagasani yayiduhaye. Ariko imitekerereze yo ni uruhare rwacu, nitwe tugomba kumva cyane tukumva iki. Ariko kuko abanyarwanda turi abapfayongo, ku buryo tumara amezi 6 tuyobowe n'umurambo tutabizi. Umurambo ukazakomeza kutuyobora, kandi hari abahanuzi bigeze kubihanura ngo Kagame azajya kuvaho muyoborwe n'umurambo. Dore byaranabaye, kuyoborwa n'umurambo. Igihugu cyose gifite inzego, gifite inteko ishinga amategeko, gifite guverinoma. Inteko ishinga amategeko irimo imitwe ibiri yagombye kubitekereza, Sena n'abadepite. Gifite guverinoma, gifite inzego za renseignement, gifite ubucamanza, gifite administration. Umurambo ukayobora u Rwanda amezi 6, nta uratera agatoki hejuru ngo abyemera bivuge, hamenye iryo banga rimenyekana, amahanga rimenye. Aho hari ikibazo gikomeye cyane. Ndisegura rero kubakundaga ikiganiro cya Kizito Mihigo, ntabwo gihagaze nubwo tubigenje dutya by'igihe gito ngo duhindureho gato, ariko tuzahita tubifata ejo bundi mu cyumweru gitaha. Tuzasubirana gahunda yacu kwisanzwe ku wa 4 n'uwahariwe ishuri ry'ubwenge rya Kizito Mihigo. Reka ntangire mbabwira intege nke za buriya butegetsi bwa Kagame, ariko bwarangiye nubwo abantu benshi batarabibona. Intege nke zabo ziri ahantu habiri. Ahambere ni mu baturage. Ubutegetsi bwiyemera ko buzi kurwana cyane, bufite imbaraga, bufite imbunda, ariko bugatinya abaturage babo. Turaza kuganira kuri kiriya kibazo cy'abaturage bari kurenganira ahitwa Banyahe, batangiye kugira icyo bakora. Bari abaturage ntitugomba kubatererana, tugomba kubavuganira, tugomba kubunganira, tugomba kubafasha kwirenganura. Turabigarukaho.
ariko turazigiye no kuvuga ku ntege nke za kabiri, kubera ko ubutegetsi bwubakiye ku kinyoma, bukaba butinya abaturage nyine, butinya abaturage babo kuko buzi ko imbere abaturage bose bazi ko bwubakiye ku kinyoma. Kwirirwa babeshya ngo bateye imbere, ngo u Rwanda rwabaye paradise, abaturage bo bazi ko bari kwitwa n'inzara, bazi ko ibintu bikomeye. Niyo mpamvu bubatinya, kuko bazi ukuri. Ubu butegetsi ariko butinya itangazamakuru mpuzamahanga ku buryo ubu nabibonye, noneho nabyibone n'amaso yanjye. Kubera iki? Ntibashaka ko abazungu, ibi bihugu bikomeye, bimenya ko ari abanyakinyoma, bimenya ibyo bakorera mu Rwanda. Ntabwo nari mbizi ko ariko bimeze no kuri kw'Imana, ariko noneho nabibonye n'amaso yanjye. Ubwo rero hari ingingo nk'eshanu turi bwubakireho iki kiganiro, nari nanazibabwiye, ubwo wenda mwazibonye. Ndagenda imwe. Iya gatandatu ndaza kugerageza gusubiza ibibazo mushobora kubaza hano muri iki kiganiro, uretse ko mbona ibibazo bishobora kuza kuba byinshi nanoneho gake, ariko nta kibazo. Hariya n'ibitekerezo mwagiye mutanga no kunsuhuza, ntacyo bitwaye biriya, mukomeze mutange ibitekerezo, ko nifuza ko mumbaza n'ibibazo. Niba hari ibibazo mwibaza mubona ndasubije muri iki kiganiro, rwose bavandimwe mushobora kubimbaza, kandi ndabasubiza rero n'umutima mwiza uko mbishoboye, kandi ibyo ndashobora namwe mushobora kunyunganira, haba hari ingingo mbuzeho namwe mukayimbwira. Ubwo rero turatangiye ku ngingo ya mbere. Ingingo ya mbere, ikibazo cya mbere twibaza nyine twubakiraho iki kiganiro, hari ukuntu nari nabivuze mbere, ariko ndahera ku kibazo namwe mwumva. Kuki kiganiro cyuzuye edition spéciale 52 minutes, icyo kiganiro cyamaze iminota 52 twakoranye na televiziyo mpuzamahanga Voice of Africa cyatindijwe gusohoka? Icyo nicyo kibazo cya mbere. Koko rero ku gatanu ushize narasuwe nsurwa n'abanyamakuru bo muri televiziyo mpuzamahanga yitwa Voice of Africa. Iyo ni televiziyo izwi cyane, itarya iminwa, ubusanzwe ivuga ibibazo uko biri. Baransuye dukorana ikiganiro cyiza cyane cy'iminota 52 kuri iyi nkuru y'urupfu rwa Paul Kagame, ariko bambaza n'ibindi, bambaza uko dukora politiki, bambaza n'ibindi bibazo biri mu Rwanda no mu karere, mbisubiza uko mbyumva. Ikiganiro rero cy'iminota 52 cyarakozwe kirarangira. Kimaze kurangira rero, televiziyo abayobozi bayo batangaza agace gatoya k'iminota 3 mwese mwabonye. Ako gace cyakora kakwiragiye kagiye ku isi hose, ariko si cyo kiganiro. Kare na agace k'iminota 3 ku minota 52, minota 49 turayishaka nayo kwimenya. Ubwo rero akariya kamaze kujya hanze, niho mvugira ngo amashitani yazamutse kuzimu uko yakabaye. Dore ibintu byabaye, ngira ngo mbabwira mu bimenye impamvu ikiganiro cyari giteganyijejwe ejo hashize saa 3 z'ijoro hano mu Burayi, mukaba mwaragishatse mukakibura, kikaba kitarakuweho, ariko cyarimuwe, cyarasubijwe inyuma amasaha 48. Ubundi cyagombye gusohoka ejo, ariko ejo ku mugoroba mu kiganiro cy'urugendo rw'impinduramitegekere tutazakuraho, nzababwira isaha kizasohokera cyangwa se n'umunsi. Icyo kiganiro rero bagikuyeho bakegezayo kubera iki cyabaye. Abanyamakuru babajije i Kigali muri presidence bati, hano tugiye dufite umutumirwa, tugiye kuganira na Padiri Thomas, kandi agiye kutubwira ko Perezida Paul Kagame atakibaho. Presidence murabivuga ko iki batelefona muri ambasade y'u Rwanda i Paris, hano tugiye kuganira n'umuntu, ese haboneka umuntu uza muri iki kiganiro akamuvuguruza? Ikiganiro turagikora. Tumaze kugikora, barongera bahamagara Kigali, bababwira iby'icyo kiganiro, bahamagara muri ambasade, bababwira ko rwose baramutse hari icyo bakivugaho nabo bahabwa urubuga bakabivuga. Cyakora noneho bahawe igisubizo ngo uko byagenda kose uwo munyamakuru wabibazaga nta jambo na rimwe ari buhabwe rivuye i Kigali cyangwa rivuye muri ambasade. No kuvuga Kigali nta kintu yigeze ikora ngo ihagarike icyo kiganiro. Amashitani yaturutse herero, hagiye haboneka amashitani tutari tuzi kwabaho. Nibwo numvise uko ibintu byakoraga. Havumbutse abacanshuro rero bavugira Kigali kurusha abazima n'abapfuye, ngo reka ngo ntawe ugomba kuvuga ngo abalideri ngo bigitangaza bo muri Afurika ngo abasebye, ngo avuge ngo barapfuye. Abalideri mu bwinshi, abo bantu harimo abajournaliste bamwe tufitiye amazina bakora muri Jeune Afrique, igihe kizagera tubavuge, abakora muri BBC Afrique by'umwihariko. Bagiye by'umwihariko kuri wa munyamakuru twaganiraga, bamututsi bitutsi, ntimushobora kubitekereza. Bamututsi bitutsi, baramuhangayikisha, bamuterusha umutwe, batuka famiye ye, ibitutsi bya gishumba. Nabuze ngira ngo n'abanyarwanda bari gutukana, naho n'abanyamahanga. Mwumvise irya faranga rya Kagame ryajyaga kugura abantu yogeje mu mutwe, najyaga ngira ngo n'abanyarwanda twenyine twongejwe mu mutwe. Batutse umunyamakuru ndatekereza ko aza no kwiyahura nkurikije uko byamugendekeye.
bamututse bamurangije baramuharabika ngo ari gukorana n'abajenosideri ngo uwo munyamakuru ngo u Rwanda ngo ni très sensible wumve u Rwanda ni sensible nirwo rugomba kuyoborwa n'umurambo nta kibazo niyo rwayoborwa n'umurambo abanyarwanda mwe mugomba kubyemera ntacyo mugomba kuvuga ntacyo mugomba gutangaza Kagame ntakorwaho niyo yabara umurambo nashaka zabayore izindi manda nk'eshatu ntacyo bitwaye mwebwe u Rwanda ni sensible nta ugomba guhabwa ijambo ngo abivuge nabyumvise niko bimeze ntabwo ni gukabya cyakora uwo munyamakuru nzababwira ibye mu minsi itangurikije uko biri bumugendekere kuko ari mu kibazo gikomeye cyane iwe yumvaga yikorera umurimo we kinyamwuga yasuye umutumirwa ufite amakuru atanga kandi uyemera kandi ushobora no kuyahagararaho uwo ni ngewe hanyuma arangije ahamagara abavugwamo ngo bagire icyo bavuga bararuca bararumira icyo atarazi nuko munsi y'urutare hari abo bacanshuro kandi bamwe n'abakorege yakeka ko ari abanyamakuru nkawe naho abantu baguzwe kera abandi biyongereho rero n'ibene twadukotanye dukorera mu myobo duhamagara turi kwisetsa tumubwira ngo twigishe gukongwa amakuru meza ngo akorwa ngo ntiwabimenye ujya kuganira n'abantu babibwo niratwebwe nuko ngo ngwino tuganire ngo ngwino tukurebe ngo ngwino tugire gute tugasubira inyuma tugapostinga ibitutsi byo kumutuka no kumuhangayikisha uyu muntu mumusabire uriya munyamakuru mumusabire rwose cyane bagezaho menace de mort ku muryango we mwabyumvise ari gukorera abajenosideri bamuhaye angahe inda nini najyangira ngo nitwe batuka gusa ariko ngewe rero uwo munyamakuru ndamubabwiye ndamubashinze rwose niba mushobora kumusabira muvugira agasengesho kugira ngo atuze yabimbwiraga ati padiri baratwishe baratumaze ngo bamubwiye ngo uriya mupadiri ngo pauvre prêtre ngo uriya mupadiri buriya bakubwiye ari amakuru y'impuha kubera ko yasaze ngo mukanya araba yicengereye muri kuva yihishe ntawe uzongera kumubona ati we barakumanika wenyine umunyamakuru ari kurira yarize amarira yamurenze ati mwuka byara mu ibi n'ibiki ko numvaga ari umugabo ariko ishano riragwira no kuri kw'Imana ngewe rero yabimbwiraga turika ngaseka akavuga ati ariko se ntabwo wasaze kuko bavuze ko wasaze wenda kubura ko bagiye kutwica ugaseka namubwira nti we ntabwo uzi iby'iwacu wa mugani we ntabwo uzi iby'iwacu izo ni impundu duhorana wowe yambabaje n'umunyamakuru nukuri mumusabire umunyamakuru ntabwo arazi iby'iwacu ko ari mu muriro utazima aya mashitani gusa yibereyemo ngewe bandukaguye bya bindi bisanzwe ko nasaze ko n'umupadiri w'umusazi cyakora agira ino bitutsi byari bikaze ku buryo nanjye nabuze nkanda ku mutwe ho gakeya ngo numve ko ubwonko butashiririye nka wa wundi da ariko mbega ibitutsi mu Rwanda ni mu mashitani kabisa umunyamahanga bamututse mana yanjye icyakora reka mbabwire rero ibintu biri mu Rwanda ni ibintu biteye ubwoba ntabwo ari iby'abantu ni Paul Mutagatifu avuga ngo abanzi turwana ntabwo ari abantu ngo ni ibinyabubasha ni ibinyagasi mu by'ukuri ni ibinyabubasha nabonye ububasha bwa shitani muhari cyakora mu by'uko no mupadiri ibyo byo bidutera ubwoba twize uko babigenza ubanza cyakora abahereza bitambo bo mu Rwanda bakwiye kugira ukundi bahimba ceremony yo kugangahura Rwanda rurimo amashitani kw'Imana ikibazo dufite ntabwo ari ikibazo cy'abantu ni ikibazo cy'amashitani ari hariya yimitswe muri rwa kiriya gihugu mbega umuco wo gutuka abantu no kubandagaza no genda bimenyereye batukagure barangize ntacyo bintwara ibyo bitutsi amashitani ntabwo anteye ubwoba ngewe ntabwo anteye ubwoba ariko abandi bakangitse cyane cyane abanyamakuru bakangitse cyane ariko babikoze bibeshye bagomba kubikora mbere ikiganiro kitaraba kuko ikiganiro kizasohoka ibyo bitutsi byabo bya gishumba n'iterabwoba ibintu biteye isoni bavuga ku bantu ibyo ngibyo babikomeze basigaranye igihe gito cyo kubikora gutyo harimo benshi cyakora abanyandikiye nanjye batanduka bambwira bati nyabune wirinda amashitani aragutera barakwica baragira gute nagira ngo mbabwire ngo abantu mwiturize kuri ngewe rwose ndabibabwiye kandi nkomeje dore ndabareba mu maso mwiturize ngewe aho ncumbitse ubu muraza kugira ngo ni urwenya ariko narwo ruba rurimo ho gakeya iwanjye ku irembo hari abakerubimu nk'abamwe baga ku busitani bwa Edeni bafite inkota y'umuriro wikaraga ushaka kunsura azaze ntacyo azababona abo ndabizeye ngewe ndarinzwe ntabwo ntuye mu bwoba ikindi kandi mfite batayo y'abamarayika barinzi n'abakizito baba bari hafi aho muzaze muzababona ngira ngo Kagame hari icyo yabonye amaraso y'intungane muzakomeze ngira ngo na Kagame hari icyo yabonye bakizito bari hafi anga muze kunsura ndanabakingurira sijya nanakinga ndetse
sijya ninakinga umuryango muzaze mukandeho mwirebere muzinjira bitabagoye. Ariko babandi nyine bambwiraga bahangayitse abavyeyi bafashe ku mabere bati wa musore we wimenye, ndagira ngo mbabwire ngo nimwumva umpagaritse yandekuye ngo ngende nuko muzasingiza Imana, muzashimira Imana, ubwo butumwa bwanjye nzaba mburangije. Ariko nzi ko butararangira, buracyakomeza rero. Mwiturize mwiryamire musinzire, haramutse hagize ikintu kimbaho nuko ubutumwa bwanjye kuri isi bwaburangiye. Nagenda nemye rero nuko nta kuntu namwe kandi nakwishimira ko mwishima, ariko nta gihari, nta gihari. Turi mu rugendo, tugomba kwambuka inyanja itukura tukagera mu gihugu cy'isezerano, kandi ndacyahari. Ngiye ntabwo nzagwa hakurya nka Musa, ntabwo nzagwa hakurya, ngiye nzashyika, mureke muzareba, yewe nzashyika, nta kibazo rumfite. Mwiryamire mutuze kubinyerekeye, kandi haramutse hagize n'ikimbaho rwose ubutumwa bwanjye nabushoje neza, ubwo naba nabukoze, ubwo umpagaritse yababona ko naburangije. Ubwo rero icyo kiganiro mugitegereze, ejo mu kiganiro ku mugoroba nzababwira igihe kizasohokera, naho abo batukana nibatukana, ariko barariraye baratigihe, ntabwo baduhagarika gukora ibyo twagomba gukora. Cyakora noneho akajya ko kubabwira ngo ziriya nkotanyi za Kagame zikomeje gushyigikira n'umurambo, kugera no ku murambo, bafite ikibazo gikomeye cyane n'itangazamakuru mpuzamahanga. Niryo ryakomeje kubahagarika, ari basingiza, ari batera icyotezo, bibeshya ko bageze ku majyambere y'igitangaza kandi abantu bashize mu gihugu. Ubu rero urugamba tugomba gukora no kwinjira muri iri tangazamakuru noneho ku mugaragaro. Twatangiye ntiduhagarara, ndabura ubushobozi gusa, hari ubushobozi mbura. Niba hari ushobora kumva icyo ndi kuvuga, mubimenye ko hari ubushobozi buke mbuze gusa. Ubwo bushobozi mbubonye, ariko sinanjye ngenyine, ndabahamagarira mwese ko ibiri mu Rwanda bigomba kuvugwa. Ikindi reka ze mbarebe neza, ndabahamagarira ko iyi nkuru y'urupfu rwa Kagame nge nayihagarariyeho gutya, ni ngewe uri kubibwirira. Ndihagira ushidikanya wumva ushaka ko se buriya yarapfuye, ntawe muzongera kubona, sibyo? Nayihagarariyeho ngewe. Niyo mpamvu mpagarara ku maguru yombi nkayemeza. Uwampa ubushobozi ngo biriya binyamakuru byose muzi, Al Jazeera, BBC, mu minsi iri imbere murabibona mbihagazemo ndi kubivuga ku mugaragaro n'amaso yanjye, ariko n'ibindi bihugu bizaba byabitangaje, kuko babeshya byinshi. Uyu munsi ndabizi neza, hari prezidanse zimwe z'ibihugu bimwe byatangiye guhamagara i Kigali, yemwe ko bari kuvuga ko umuntu wacu, mugenzi wacu yapfuye ariho. Hano rwose muze hari ku kazi, ibintu biragenda neza. Mu kandi kanya prezidanse igahamagara prezidanse, umusaza twavugana bati ntabwo mushobora kumubona. Byose biragenda neza, arahari. Abandi bashakuru b'igihugu batangiye kumushaka, ntawamubonye. Mubimenye nayo namubona. Reka dufite service zikora, ariko se umuntu aba perezida kuko atagira na ka service nibura gato gakora. Ngenda gafite rero, wenda dukora nkene, ariko turahari. Ndabibwirira ko mfite amakuru atariho umukungu, yaba barafida yaraje ngo bimvugire, wenda mwabyumva, atariho umukungu. Kagame finish. Uze nabivuga gute kundi kumugaragara? Ndabivugira hano, najya ku televiziyo mpuzamahanga byatangiye kuvugwa, mwabibonye. Nzanakome munyihere ubushobozi gusa, niba hari ushoboye kumva ubushobozi, niba hari uwumva iyo mvugo mbwewe hari ubushobozi, nose natanga byose, ndahari. Agatwe kanje ndagashese. Ariko niba hari ushoboye kunshyigikira ku bundi buryo, biriya binyamakuru byose mu bintegemo murabimbonamo kandi ndabisobanura. Ariko si njye ngenyine, muri mwebwe hari abafite abagabo b'abanyamakuru, hari abafite baramu b'abanyamakuru, hari abafite abavandimwe b'abanyamakuru, abazungu n'abirabura. Nimubabwira amakuru, niba mufite ubwoba bwo kubabwira, mubanshumurire ngewe, nimero yanjye nimuyizi, mubanshumurire ngewe mbibwirire mpagaze ku maguru yombi, hanyuma bazanyomoza. Ariko se abantu bavugira Kigali, ngo buriya ngo perezida yakwivugiye niba hari, mumurusha ubushobozi. Kagame afite guverinoma irimo na minisiteri ishinzwe itangazamakuru, afite radio, afite televiziyo. Ko bicecetse byabaye ibibindi bitavuga, nibivuge ko hari, bimwerekane, urubanza rurangire. Muramuvugira kubera iki? Mumureke yivugire. Hakaza utugabo two kuri internet dutukana twigize. Mbere yo uhangara Padiri Thomas uvugira ku mugaragaro, wabanje ukagira n'izina. Urita za pseudonyme, ntushobora kuvuga nuko witwa ngo uri gutukana, uratukasura tukiki wowe. Ntabwo narakaye rwose, ariko ndi guseka hano nuko ndi mu nzu ngenyine. Ndi guseka, hari ibyo ndi kubona gaseka gatembagara rwose, kavuga nti u Rwanda rwaragendesheje kabisa. Urwa n'umurambo amezi 6 twese duhari duturamye ngo twarize tuzi ubwenge. Igihugu gifite ingabo z'igihugu ngo abaofisiye abajenero, umwuka byaramo umurambo utuyobore. Akunda barakubita amasaruti bakakubita n'umurambo no kuri kw'Imana.
ibihugu biragwira no kuko Imana iki muzakimenya iyobore mbere uko mbigenza mwese nzabatoza kugumuka kandi mujye mungumukaho nanjye nimvuga amafuti mumvudukane ariko se nzababwira ngo nimusenge umurambo wanjye nkuko bari muri gusenga umurambo wa Kagame ibi ni ibiki mwuka byara umurambo ingabo z'igihugu ngo zifite renseignement ngo zifite iki polisi nationale y'igitangaza y'Ikenya yakoze ibitangaza iraserva umurambo guverinoma iyobowe n'umurambo guverinoma irimo badogiteri Kiduma basinya ibyo batanazi guverinoma iyobowe n'umurambo inteko ishinga amategeko ngo ivugira abaturage iyobowe n'umurambo abanyarwanda mugeze kure muzampa amahirwe mbayoboreho gatoya maze murebe imyaka 5 gusa wenda nta manda ya kabiri nzakenera mbere ukuntu abantu bashobora kuba abatari pfana ukavuga icyo ubona niba kidakwiye ukakivuga kigakosorwa niba ari perezida wagikoze bamutumure mu itangazamakuru nta bindi agendere ku murongo nyine arabuzwa se n'iki kugendera ku murongo ministre agendere ku murongo deputy akora umurimo we natawukora abaturage baba batari pfana bamuvudukane nibyo mbese nka imyaka 5 gusa mbere cyo nkora igihugu kiyoborwa hari abapadiri hari abapastori hari abantu bambaye ingofero z'amahembe zigerira hejuru b'abepiskopi n'ababishop n'aba apotre baraho barituramiye igihugu kiyobowe n'umurambo muragira ngo mbivugeho iki ingingo ya 2 aka gatsiko gakomeje kwizinanga mu kinyoma ngo perezida Kagame wipfiriye yayoboye inama ya guverinoma tubyumve dute nta kundi tubyumva nuko tumaze kubyumva kara gatsiko gafite ubutegetsi ntigashaka kuva kwizima gafite ibyo kibereyemo kari kujijishamwe abaturage kugira ngo bagume barebe ikinyoma mu maso ko kabe kikorera ibyako amaherezo bazavuga ko Kagame yapfuye amaherezo bazabivuga uko bazabivuga sinkuzi ariko twanabitekereza niba mara kwikorera ibyabo bazavuga ati turagendeshe muri umugoroba imodoka ya Paul perezida igonze igiti none avuyemo umwuka ubu rero dore uko twabigennye ntibazabura kubivuga ntazabura navuga ati tumukoreye kudeta rwose tumukuyeho amaze amezi 6 yarapfuye ariko kudeta ziragwira mu kanya ndababwira uko bari kubigena ndabibabwira nabyo ndabizi agatsiko ejo katumye ngo dore ngo inama ngo ya guverinoma ngo yateranye rwose ngo perezida ngo arahari ngo ari gukora ariko ibyo tumaze kubimenyera murebe kuri site Umutware TV yatweretse ukuntu biriya bintu babikorogoshora yaransekeje cyane ahubwo yarambwiye ati urashaka ko nawe ngohereza mu rugwiro ngo abe ari wowe uyobora iriya nama ahubwo buri Umutware TV azi ubwenge bwinshi cyane ashatse nanjye yanjira hari Kagame yari yicaye iriya foto ya Kagame nanjye inama nkayikubita ikiboko bariya bose bakumira ibinyoma bihimbano manipulation nibyo bibereyemo umuntu bari kumwerekana yambaye amashati harabona hoze mbona bari guseka amafoto berekanye nayo ku matariki angahe ane atandukanye mu kwa 4 mu kwa 5 mu kwa 6 mu kwa 7 niyo mafoto bari guterura bagatereka ari Kagame ngo ayoboye inama umurambo kwa inama ya guverinoma iyobowe n'umurambo amafoto y'umurambo ariko ikintu kintangaza ni famille y'uyu muntu ntago bazi ko aho icyaha cyitwa gutoteza umurambo umuntu yari ipfiriye bamuretse akaruhukira mu mahoro bamuretse ibyo byuma yibereyemo bakabimukuramo akaruhukira mu mahoro gukomeza ngo bamutoteze bamuzana ngo ayoboye inama buriya Jeannette Nyiramongi harya rya zina rindi ryitwa ngo ariko ntago shira isoni ntago narivugira hano yitwa ngo iki koko Jeannette buriya nta soni afite abona umurambo bari kugira kuri rwose batoteza ngo ayoboye inama buriya ntabona ko abazimu mu ikururiro wa Kagame we uzabakoraho abantu bari gukinisha umuzimu wa Kagame abantu bakinisha umuzimu wa Kagame Kizito n'umutagatifu niyo mwamubona muratuza mukagira amahoro ariko wa Kagame abazawubona bo ubwonko nabo buzashirira uwo munsi kandi mureke murababona bashiririye ubwonko muri iyi minsi abari kumukinisha bamukerensa ngo ari kuyobora ntabyo ayobora bibereye mu mibare yabo natabashiririza ubwonko mu ngaye mukinisha Kagame nanjye ndamwubaha pe cyane cyane mumureke yiruhukire mu mahoro yarigendeye ntabwo azagaruka mwamuretse akigendera muramugumana ayobora inama zitabaho kubera iki kara gatsiko n'ibintu karimo ndimugira ngo kayobe ubwenge kari gukinisha umurambo wa Kagame nyine buke kugira ngo kabanze kipangire ibyako niko bimeze ndimugire ngo kayobe ubwenge ndimugire ngo nuko kadafite amakuru karayafite cyakora abategetsi bakuru mwibuce ku Rwanda rwayo muri imyaka 26 abategetsi bakuru nta makuru bafite general nta makuru afite ministre nta makuru afite niyo mpamvu ngira ngo nkaborohera
abo mu nteko ishinga amategeko nta makuru bafite, nubwo mbabwira ngo nibegure ntacyo bamaze, ariko hari igihe umuntu nta makuru bafite. Amakuru afitwe na Jeannette Nyiramongi, akagirwa na komanda w'abarinda perezida Paul Kagame. Abo bo baba bafite amakuru, nabo bakazura no kuzura umutwe gusa, nta bindi n'amapeti ku ntugu ntacyo bazi. Kari agatsiko rero ibyo karimo k'ikinyoma kari kwizingurutsamo, nishimye nabonye abanyarwanda mwaramenye kubisoma, benshi babisetse babinyeze, murareba namwe mukabona. Ni mube benshi, ni mube mwese bavane mu kinyoma. Ntabwo Rwagasabo ruzakomeza kwizinanga mu kinyoma imyaka ishire 26 twongere dutangire ni 20 ningahe. No, ntibishoboka. Ikibazo cya gatatu dushingiraho ikiganiro ni ibihe bimenyetso bifatika byerekana ko bamwe mu basirikari biteguye gusimbura Paul Kagame mu buryo bwa kinyeshyamba cyangwa bwa kinyamaswa, bita succession sauvage no kuvuga nk'inyamaswa zitarezwe. Hari ibimenyetso koko bifatika byerekana ko hari ikintu kiri kuba mu gihugu, ko hari abiteguye gusimbura Kagame mu buryo budakurikije amategeko. Abo ngabo kandi bari mu gisirikare. Reka mbabwire ibice biri mu gisirikare. Igisirikare cyacu nta bumwe gifite, kiciyemo ibice bigaragara bisomeka, ngiye kubibabwira. Igisirikare cy'u Rwanda kirimo ibice 4 ubu ngubu mbabwira, kuri iyi samba mbabwira ibice 4. Hari abasirikari bifuza bakomeye kuri Kagame, no ku murambo wabo bawukomeyeho kabisa. Umurambo wabo bakomeyeho, barakomeza kudushukanira, nabo babitse uwo murambo nyine, nabo bari kukerenza bawujyana hariya bawujyana hino kandi baza ahuri. Abo ngabo barashaka iki? Barashaka gukomeza kumvisha abanyarwanda ko Kagame agihari, cyane cyane bamusimbuze rwose umukobwa we. Ndabona hari uwishimye watanze inkunga y'amadolari 20. Urakoze cyane muvanira, gushimiye cyane wowe uza akazi. Yatangiye gutanga inkunga yo kujya mu binyamakuru, uriya namubonye, wowe umugabo nagushimiye. Hari ukuntu babikora hano kuri internet, nabo nawe yabikoze, azatwigisha. Igice cya mbere cy'abo basirikari barifuza rwose ko Kagame yakomeza kwitwa ko ari umuyobozi w'igihugu, yageze ku byiza by'agatangaza n'ibyo bazarisha, yazanye iterambere ry'akataraboneka, cyangwa se ryaterabwoba rigiye baratekereza ko gukomeza kumugumana umurambo abanyarwanda bari bwemera iryo terabwoba. Cyangwa iterabwoba ryo yarigezeho, nta n'undi uzadutera ubwoba nka Kagame. Nyuma ya Kagame uwabayobora wese, nubwo nanjye mvuga ngo nabayobora, uwabayobora wese aramutse anababwiye nta yindi porogaramu mfite, ni mwiryamire mutuze banyarwanda, buri wese akorera urugo rwe, aricyo yakoreye, ntihagire wongera kubatesha umutwe, mwabyemera kandi mwakwishima. Biruta ingoma ya Kagame. Leta ntigire ikindi bakorera, ikavuga ati nimwibereho gusa, ndashyiraho polisi ibarindira umutekano, hanyuma inkiko zikomeze zikiranura bagiranye amakimbirane yo ntajya abura mu bantu, nta kindi nzabakorera, ariko muryame musinzire, ntawe bahagaze hejuru, nta basirikare babari hejuru. Mugani wa mubyeyi ejo bundi bavuga ngo nakura imbunda mu rubyiruko. Uwabaha iyo gahunda yonyine, ngira ngo mwaryame imyaka 5 mukavuga ati uri umubyeyi. Oya, ntabwo ari ibyo gusa tuzakora n'ibindi by'iterambere, ariko icyo cyo ni garanti. Ngiyewe ndamutse ndimo rwose umutekano, kwihagarika mutima kuva mu gitondo kugera nijoro, bwakwira uti ndibucya bwacya ngo ndibwira. Abangaba rero barashaka, hari igice gishaka kutugumishiriza ubwo butegetsi. Abangaba rero barateganya kwimika umwana we, kandi abahungu be murabazi ko bimereye, reka data ntawe ugaragara, nyiramukobwa unterutse kubyara. Buriya rero niwe uri mukuru w'igihugu, nibagira ingufu, bafite amafaranga, bafite ibikoresho, nibo bari muri kagatsiko. Mu by'ukuri kagatsiko kayoboye igihugu muri iki gihe gakomeza kutubwira ngo umurambo n'utuyobore. Abo ngabo bayobowe na General Kazura, niba atanabayoboye ari hafi aho, chef d'état major, cyane cyane ko ari inshuti magara ya madamu General Kazura. Niba unyumva uzanyumuze, wowe uri mu bashaka kudukomereza ingoma ya Kagame kandi yaratwogogoje. Nusaba penitensi uzantelefone nkubwire nzaguha solution, numbwira ko icyo wakivanyeho udashyigikiye kubwo butegetsi bwatumaze, bwaducocaguye abahuta abatutsi. Ntawe ukibibeshya, nyuma y'urupfu rwa Kizito ntawe ukibeshya, twarabamenye, twarabatahuye mugende. Kazura, wasabye penitensi hakiri kare, kuri ejo bundi uzabibazwa shenge we. Wasabye penitensi hakiri kare, ukareka gushyigikira icyo kintu. Ubutegetsi bwa Kagame bwarangiye. Abapadiri nicyo mbakundira, nubwo byananiyeho gatoya, ariko ntabwo ndibagirwa kuvuga ngo uko ibihe bihora bisimbura n'iteka. N'ubu ndacyabivuga, mbagoretse ari aho njya mvugira misa yanjye ngewe. Uko ibihe bihora ibihe byasimburanye, ubutegetsi bwa Kagame Imana yashyizeho akadomo. Fini urabikwega utuzanira abakobwa, utuzanira bake,
reka uriya mukobwa uriya mwana w'umukobwa yiruhukire, aherutse gushyingirwa, afite umusore mwiza w'umugabo we, ndengeye ingoma rwose, ni igisore sempa, sinzi ukuntu urubyiruko rujya rubivuga, aherutse kubyara akana nabonye ari keza cyane, bareke bigendere muri Amerika bajye kwirira amafaranga bibye, ntacyo bitwaye, ntacyo bibatwaye, biruhukira. Ariko ubutegetsi si ubwabo, ntabwo ubutegetsi ari umunani wa se, ntabwo ubutegetsi ari turi mu ngoma ya cyami. Reka abo bantu wibashuka, Kazura n'agatsiko kawe, mureke gushuka umuryango wa Paul Kagame ngo mushyire mu bibazo. Ejo bundi Jeannette atazabona bamukwega kuri rompo yambaye ubusa nka wakundi bakweze wa wundi muri kiriya gihugu ntiriwe nsubiramo. Jeannette niba unyumva, urashaka ko bagukwega bakagukuruta kuri rompo wambaye ubusa wowe wa mubyeyi? Mwarategetse imyaka 20 n'ingahe, mwaribye, mwagize mute, imitungo siyo mwakwiruhukiye. Kazura ntakomeze kubashuka, ibyo ni akazi kabo. Icyo ni igice cya mbere. Igice cya kabiri rero, hari abasirikare babona ko barambiwe ibyo ngibyo byo kwa Kagame, ibyo kuyoborwa n'umurambo nabo ntibabiyobewe, ariko nabo barahaseze. Ariko se mwabonye abajenero bakubitwa inshyi, imigeri, basuzugurwa. Ubundi aba ofisiye, nigeze kuganira n'umujenerali uba mu Busuwisi, ubu ngubu n'umuntu nubaha cyane, wigeze kubwira Kagame mu maso ati ofisiye nta kubitwa, rekeraho, ofisiye nta kubitwa. Yego n'abandi bagombye gukubitwa, ariko Serije umucapye urushyeho gato yakoze amakosa wenda yakwihangana, ariko kuva umuntu ari letona niyo ari mu ofisiye muto, umuntu w'umuletona w'umusuriyeto ntaga kubitwa inshyi. Ofisiye agomba kubahwa. Hari abafite ako kantu rero ko bagiye bakubitwa inshyi, bakubitwa nk'abana, bakubitwa nk'utugoryi, bavuga bati ariko twasimbura ubutegetsi kandi tugashyiraho undi musirikare. Bo baracyakomeye ku gisirikare, barumva igisirikare ari cyo cyavukanye imbuto ngo abantu b'abasivili nk'abapadiri bariya wapi, niko mwishuka. Okay, abo ngabo barahari rero, nabo bumva mu igice kimwe cya gisirikare cyasimbura Kagame ariko hakajyaho undi musirikare. Abo ngabo bayobowe na General Kabarebe, ndakubeshya. Kabarebe ejo bundi bagukoreye igisigo cyane ngo wakoze ibintu nk'ibya Hercule 10, les miracles d'Hercule, babishyize mu gihe.com. Les miracles no kuvuga ibitangaza, ibitangaza ntabwo ari amahano, ibitangaza ngo wakoze we mu Rwanda. Mwari kubyandika Kagame agihumeka. Kabarebe utambeshye wowe, ndabizi kuri kunyumva buriya. Wari kwemera ko babizandika Mariya batagupiza amakofi n'inshyi ukaburaho urengera. Batangiye kukuvuga rero ngo uri igitangaza, buriya kari aka message nawe wagashyizemo, cyangwa se n'abakunzi barashaka ko bayobora, ariko muri kwibeshya ku kintu kimwe. Icyo mbashimiye ni kimwe, ni uko gusa mudashaka ko ubutegetsi bwa Kagame bukomeza, icyo ni kimwe. Ariko rero n'ubutegetsi bwa gisirikare cyanyu nabyo birabakoraho, mubigemo n'akazi kanyu. Nimutarasana na bariya deja muraba mugize amahirwe, nimutarasana na bariya muraba mugize amahirwe. Ndongera mbibutse ko kandi Kagame nubwo apfuye, nubwo ashiririye ubwonko, ababonye iyo ndwara barakibaza impamvu yabyo, aho byaturutse. Bavuze ko bishobora guturuka ku yindi miti y'indwara ikomeye yafataga. Abafata imiti z'indwara zikomeye, za sida n'izindi miti ikomeye cyane, hari igihe kubera ubukana bwayo no kutayifata neza isigaye ishiririza abantu ubwonko, si ubwa mbere bikarangira pe kurusirikwi. Iyi miti yo mu mutwe yose igaturagurika kubera iyo miti. Abafata iyo miti mwitonde, mushaka mujye muyifata neza, iyo ni imwe mu mpamvu. Ariko si ibyo gusa, na twatuzi twa mugenzi wanyu natwo dushaka gukora ikintu. Ndahira ko mutakoze ishyano, ndahira ko umugore w'inkoramwuga atawushima yikoze mu nda, cyangwa se mwana bitekereje. Simbizi ibyo ntacyo mvuze, ntiyagira umbeshyira ko ari cyo mvuze, ariko mu gusuzuma ibyateye gushirira ubwonko kwa Kagame no guturagurika imitsi yo mu mutwe yose, harimo impamvu nyinshi zishoboka. Harimo iyo miti yaba ifata sinzi indwara yararwaye, yabafata ngo y'indwara ikomeye. Ariko hari na kashimi ka kinyarwanda ko kwa Dani, reka tubyihorere, ntabwo mbigarukaho. Ntanibeshya cyangwa nkagira uwo mbeshyera, ariko mubyitondere. Nyamara ako kabazo karahari, ariko sinjye wagasubiza, ubwo muzadusubiza Kabarebe we. Ibi bice byombi rero bya gisirikari, muri gisirikari nibyo bifite ingufu. Igice cyo kwa Kabarebe no kwa Kazura abashaka gusimbura Kagame, hagiyeho undi musirikari abashaka kumusimbura, hagiyeho umwana we. Nibyo bice bibiri bifite ingufu bigaragara cyane cyane ko bari basanzwe ari n'abayobozi bakuru mu gisirikari. Ubwo ngubwo nibareba nabi mu kanya amasasa aratangiye kuvuga, sinzi niba bari kugeraho bumvikana, simbizi. Ntacyo niwe mvuga ku bazungu bari kugira ibyo bababwira, bari gushaka kubafasha. Ibyo ngibyo tuzabivuga igihe cyabyo kigeze. Mu gisirikare ko si ibi bice gusa bihari, hari igice cya gatatu cy'abantu bifuza amahoro. Abantu bifuza amahoro, bifuza ko itegeko nshinga ryubahirizwa, ubutegetsi bugasimburwa nk'uko itegeko ribivuga. Ikibazo cy'iri tsinda ririmo abantu batari bakeya, umuyobozi wabo nzamubabwira mu minsi iri imbere, utanzamubabwira. Nuko bo bafite ikintu cy'ipfunwe n'ubwoba, bumva basa n'abatumvwa, noneho bakagenza make ntibashake kubivuga. Mwaretse, mwakize mu gaciro
abategetsi bagomba gusimbura Perezida Paul Kagame akaba ari bo bamusimbura. Niba ari n'abasivile nyine nuko bikagenda bityo nta kundi akazajyaho amatora. Niba hari umusirikare ushaka ubutegetsi akaziyamamaza igihe kigeze, abo bakaberebe bakaziyamamaza igihe kigeze bagatorwa. Yabuzwa n'iki gutorwa se? Niba abanyarwanda bamukunze ubwo twazabireba icyo gihe. Cyakora uzandike nanjye twiyamamazanye. Iki gice kirahari nacyo kiri kwishakisha amaherezo. Iki ni nacyo nabwira ngewe, iki nicyo nkunzi, iki nicyo numva, ni nayo mpamvu ndi guhishira umuyobozi wacu. Iki nicyo numva bavuga batereka tumaze imyaka 20 ngahe mu butegetsi bwa gisirikare bw'igitugu, mureke amategeko yubahirizwe, perezida wacu asimburwe mu buryo yateganyije we, kuko constitution niwe yandikiwe. Dogiteri yamuremye musimbura iminsi 90, hanyuma hazabeho amatora. Wenda azakoresha ibiganiro nk'uko bamwe babisaba, nko kurya tujya tubisaba. Abangaba rero abasirikare nabo barahari. Nagira ngo mbabwire ingabo z'igihugu mutekereza gute? Muratekereza neza, nimwe muri mu nzira nziza, ariko namwe nimugire ingufu mwigaragaze, mubwira abandi ko ariko byagombye kugenda. Nimutinye bakabarebe bakazura bashaka kubashyira mu kaga, kuko bazashyira mu kaga igisirikare cyose. Nimutangira kurasana amasasu yo ntatoranya. Hakaba igice cya kane rero cy'abasirikare nyine les hommes de troupe barya batanabaza, batazi iyo biva niyo bijya, batazi bazumvira nyine babahaye amategeko nta bindi. Abo ni nabo benshi, ni nabo ngaba bazarwanira kugira ngo babashyigikire. Aba nabo nagira icyo mbabwira, mw'abasirikare mwe mwangabo z'igihugu, mwibuke abababanjirije uko byabagendekeye. Kuba wari umusirikare byonyine ni ikintu gikomeye. Niyo ugiye kujya mu mahanga usaba visa bakubaza niba utarabaye umusirikare. Kuba warabaye umusirikare bishobora kwimisha visa ijya mu Burayi byonyine gusa. Kuba warabaye umusirikare, iyo ubutegetsi buhindutse uba uri danger public. Iyo ubutegetsi bushyashya butakuziho imyitwarire myiza, ushobora kuba umujura, ushobora kugira nabi. Birabasaba ngo mube maso, mushyire inyenyeri ku maso n'igihe musinziriye, mubone nk'uko ndarankanuye nanjye. Mubone muvuge muti turashyigikira, nimushyigikire kiriya gice cya 3 gishaka ko amategeko akurikizwa mu Rwanda. Ntawe uzabibabaza. Nimukurikira bari abandi bari kubashora mu mwobo w'impiri, n'akazi kanyu ibyo birabareba. Ntabwo ibyo byose tuzaba twarababwiye hakiri kare, uko tubibona, uko tubitekereza. Niba bakurikirana ntabwo nzabavuganira. Hari ibindi bimenyetso nyine byerekana ko bari kubakwega. Kuko igisirikare kitegura kugira ikintu gikora. Bari kubakwega muke. Abasirikari bato bose abasuzo ofisiye mwongere umushahara, iryo ntabangari birimo. Mwongere nose ko bari bamaze imyaka muri babaha urusenda, kuki ubu ngubu noneho babongere umushahara? Bishaka kuvuga iki? Barashaka kubajyana he? Umushahara muwakire, ni ngombwa n'uburenganzira bwanyu, bagombye kuba baranabizamuye mbere, ariko mubitondere. Ikibi gifite imbaraga niko kizitaririmba. Isi ya none ikunda ikibi ikakimika, ikakigira umuco wacyo. Mu gisirikare cy'u Rwanda mufite umuco, uwo muco wo kumena amaraso y'abene gihugu ugomba guhagarara. Abasirikare bato mwazamuwe mu ntera mu byerekeye umushahara, bari kubagura ngo babashore mu muco mubi. Mumenye abaturage mwebwe, mumenye abayobozi banyu bari bashaka amahoro. Ndababwiye ikimenyetso nuko bifuza ko ubutegetsi buhindurwa mu buryo bwo kwisha amategeko. Uwo muzamukurikire. Nabo bari bababwira ngo barashaka gufata ubutegetsi kwa Kabarebe, bashyizeho abandi basirikari, bari babashuka ngo barashaka gushyiraho umwana wa Kagame. Nimushaka mu bitondere, ariko ibyo ni ibyanyu, sinjye bahitiramo. Ikindi kimenyetso nuko abahoze mu gisirikari bari hanze, bari mu kiruhuko z'ikizabukuru, cyangwa ndetse bari barirukanwe, bose babagaruye mu gisirikare, babahamagaye ngo bagaruke. Abantu bari gushaka kurwana nande ko nta ntambara tuziriho? Muri kurwana nande? Muri kugarura abasirikare bangana gutyo kugira ngo bigende gutera? Ubundi se mwari mwabasezereye kugira ngo bigende gute? Noneho muri kubagarura, intambara yabaye ni yihe? Ko umubyeyi Kagame ahari kandi ari ku kazi, aba muri kubagarura kugira ngo bigende gute? Mwe murivugira ko Kagame ahari rwose. Icyo ni ikimenyetso cyerekana abanyarwandakazi mu nyumva muri kano kanya. Abasirikari bose bari baravanga mu gisirikare, basubijwe mu gisirikare, ariko suko babakunze, suko ari n'intambara. Bari gutinya ikintu gikomeye gusa, cya kindi cyambere nababwiye. Baratinya ko nibamara gufata decision idakwiye, abaturage bivumbura, abangaba bazi bya gisirikare bakabafasha. Niyo mpamvu babakuye mu baturage, babagaruye kubafungira mu bigo. Mu yandi magambo, basirikare muri gusubizwa mu ngabo no kugira ngo babafungirane, mube kure y'abaturage, mutazafasha abaturage igihe bazaba baduhaye icyemezo cyo kumusimbura mu buryo bwa kinyamaswa. Nta kindi, ntabwo ari uko babakunze, nta n'intambara yindi benda kujyamo, ariko bari no kubahamagara kugira ngo mushyigikire biriya bice. Abasirikare bagiye kwirwanira hagati yabo, niba nta gikozwe hagati aho ngaho. Biriya bice bishobora kurasana, kuko
nababwiye ikibazo cya Kagame, ubutegetsi yabwidodeyeho nk'uwidoderaho agakoti nk'aka ngaka, nta wundi wabujyamo. Abandi rero muragomba kurasana niba mushaka kurasana. Icyabarinda kurasana ni uko mwakwemera ko amategeko akurikizwa. Ibyo ngibyo ntawe uri burasane kuri ibyo ngibyo. Ushaka kurasana muramumetriza, ariko niba mushaka kwega mwishyira bariya barideri navugaga hejuru, mureke murareba uko biri bubagendekere. Abahoze mu gisirikare rero barabazanya ngo babafunge kugira ngo mutazafasha abaturage, ariko ntibizababuze gufasha abaturage no kubarengera igihe nikigera. Ikindi kimenyetso cyerekana ko ibintu byakomeye ni ikihe? Ni ukwitwaza coronavirus ngo yasaze rwose. Ibipimo byazamutse kuva urupfu rwa Kagame rwamenyekana, ibipimo byasaze. None bya bindi ibyemezo byafashwe, nta nama yabaye, ni kagatsiko kiherera kifatira ibyemezo. Inama yabaye se nimwabonye icyo yakoze? Nimwabonye icyo yakoze? Umujyi wa Kigali bawuciye ku ntara, usigaye wonyine. Kuguma mu rugo baracyabyoroshye, ariko mu kanya gatoya nubwo batabitangaje kugira ngo induru itavuga, muraza gusanga mutagishobora gusohoka muri quartier zanyu, cyangwa se byanatangiye hari abampaye amakuru. Ariko mumenye ko umujyi wa Kigali bawuciye ku ntara, no kuvuga nta binjira mu ntara nta basohoka mu mujyi wa Kigali. Mwebwe ubwo muri mu kaga gakomeye, ariko kugira ngo batere ubwoba, mumenye abaturage uko ibintu bimeze gusa. No kugira ngo babakontrole neza, nibamara gutangaza umukuru wabo tudakurikije amategeko, mutinyagambura, ariko barishuka mwashatse kwinyagambura mwakwinyagambura. Ahubwo babahaye n'igihe cyiza, mutuje, mukurikirana amakuru, mushobora kwisuganya. Mu minsi mike turagaruka kuri ya formule y'iminsi 8, babakingirana batabakingirana, formule y'umunsi 8 irakora. Nibakinduranye ubutegetsi mu buryo budakurikije amategeko, turayihagurukana iyo ngiyo, mureke murareba. Nabaye ni tariki nzayitangariza, muyibikeho. Tariki ya mbere z'ukwa 10 nejo bundi nzayibaha, muyibikeho. Mubune muvudukana abangaba hari n'igihe byaba mbere yabo. U Rwanda ruri mu kaga kabisa. U Rwanda ruri mu kaga, kuyoborwa n'umurambo amezi 6. Umurambo nubwo waba umurambo wa Paul Kagame, umurambo n'umurambo. Abo ngabo babashuka ntabwo bubasha bafite bwo kuzura abapfuye, ntago azazuka ngo agaruke kuri iyi si. Wenda azajya mu ijuru, simbizi Nyagasani uko bigenda. Wabona hagati amaze kwica Kizu utaravuze ati ngozi ishyano, agapfukama agasaba Imana, Nyagasani akamuhamagara ati ngwino, akaba mujyanye. Wenda bariyumvikane, wabibwirwa n'iki? Icyo akora ntago azagaruka mu Rwanda gutegeka u Rwanda. Ibyo byararangiye, mubimenye. Iyo tubiganira cyakora ngo se ngo nibyo ngo cyangwa si byo, ndabizi ko abanyarwanda bazabyemera nibamara imyaka 5 babone Kagame, bakabona bamushingura, bakabona imyaka 5 irashize azamutse mu gituro, hari bazavuga atako ubanza yaragiye, yabakuye umutima kabisa. Hoho ariko yaragakoze, yadukuye umutima pe, ariko yakuye n'abanyamahanga kakubi. Narebye ukuntu abanyamakuru bafite ubwoba ngo bamuvuze, ngo bavuze umurambo we. Abanyamakuru b'abanyamahanga ukuntu bafite ubwoba, ati turashize no kuri kwimanda. Avuga reka Kagame urakagabo, urakanga abantu, uri n'umurambo n'ukuri. Narumiwe no kuri kwimanda. Umurambo ntacyo uvuze. Abanyamahanga bapanitse bati twakoze ishyano rwose, twishinze uyu mupadiri, none twavuze gica mbo. Coronavirus rero bayitwaje barabyemeza. Icyatubwiye ko harimo amanyanga, ikinyamakuru cyitwa Le Monde cya hano ejo cyatangaje ibintu, kiravuga ngo wewe ngo muri Uganda ngo no mu Rwanda ngo ibipimo bya coronavirus ngo biri kwiyongera, ngo ubwo ngo byanze bikunze ngo barongera basubire muri lockdown, barongera bajye muri guma mu rugo. Ubwo niba Louise babyanditse nicyo bakora hano Paris gusa. Louise muramwiruka mushiki wabo, nicyo bakora gusa. Ubwo niba babyanditse haruguru ahangaha nta bandi. Louise ndakubeshyera. Ubwo bari guteguza ibirabyemezo bigiye gufatwa, kandi byafashwe nyine. Igihugu bagisubije mu kato. Rusizi iri mu kato, imaze n'igihe kingana iki Rusizi koko? Iri ku mupaka w'u Burundi, iri ku mupaka wa Kongo, ntibashobora kwambuka. Uwambutse araraswa, ntibashobora kujya mu Kivu, ntibashobora kugira. Bariya abantu barashaka kubica, barashaka kubagira gute? Bageze he babica? Kandi n'ubundi abantu batangiye kwicwa, ndabizi neza. Abi Rusizi mwitonde, nimushaka mutangire mwisuganya. Bya sawa byo kwirwanaho. Ninjye uri kubabwira byo kwirwanaho. Ntabwo bashyira mu kato igihe kingana gutyo mwenyine, bifite impamvu. Mushaka mwitegure kwirwanaho. Mwamufungiranye, mwamugize gute, mwitegure kwirwanaho n'uburenganzira bwawe. Ntabwo bagomba kubica nk'ibimonyo. Akato k'amezi n'amezi ntuze muzabaho mu babaretse iyo coronavirus yisha abantu 6 gusa, namwe kabica kabamara, aho kugira ngo mwitwe n'inzara. Indwara yisha abantu 6, nishaka yishe 60, nishaka yishe 600. Sida yaramaze abantu mu Rwanda, ntabwo badushyize muri lockdown.
Malaria muri wacu yongeyo za Bugarama ko yatumaze. Hari wari wadushyira muri lockdown ngo tuticwa na malaria. Abantu indwara y'abantu batandatu babaretse ikabicika bamara. Niba mbega impuhwe zabihe uya no kubafungirana ngo bagabanyirize ubushobozi niba bashaka kugira icyo babatwara bazasajya ntacyo mushoboye. Ubundi mushaka mutangiye kwitegura kwirwana ahubwo ndababuriye. Rusizi akato. Mwabonye birabyemeza ariko mu byo kurwanya coronavirus. Ngo ubu ngo guhera ubu ngo abantu ngo bazajya bataha ngo saa moya z'umugoroba niko simwuka byara. Coronavirus irya abantu kugera saa moya ubundi nako nyuma ya saa moya gusa z'ijoro. Abantu bayandura cyane guhera nyuma ya saa moya nijoro kurusha ku manywa. Igihugu bagishyize mu état de guerre, état de siège. Igihugu cyafashwe, igihugu kiri mu ntambara. Ko Kagame hari iyo siège ije gukora iki nanone? Ko Kagame hari. Uri ko bavuga iyo état de siège ije gukora iki? Ngo abantu ntibagomba gutaha saa moya baratangira babarasa. Mu by'ukuri bari kubananiza. Muri iyi minsi bamaze iminsi bameze nk'abari kwiba amafaranga yo kwigendera gushaka impamba. Ngo agapfukamunwa nangiye gufata kanya ndakabuza. Ngo akambaye nabi ngo kagarukiye ku bwanwa gusa cyangwa se ngo kagarukiye ku mazuru hano ngo ntikageze hano ngo mu maso hakundi bajya bakambika Kagame ku ngufu. Ngo ntikageze hano 10,000. Ngo agapfukamunwa ngo karahengamye 10,000. Ngo wakibagiwe we nta kumuvugira. Wakibagiwe we karabaye. Ugafite ngo waguze ngo akatari mu ruganda rwiza ngo ni ruri 10,000. Abantu bari kwibira amafaranga yo kwigendera mukagira ngo bafashe ngo amategeko ngo ya guverinoma ngo dogiteri Nsinyente ngo yasinye. Abantu bari gusahura, bari kwisahura amafaranga yo mu mifuka yabo. Ntabwo ari Kagame bari kwibira, Kagame n'umurambo. Isaha ya saa moya isobanuye iki? Mwebwe abanyarwandakazi mu nyumva muri kano kanya. Coronavirus ifata abantu saa moya z'umugoroba kurusha ku manywa. Iyo coronavirus murumva ari coronavirus isanzwe koko? Habiki saa 2 z'ijoro, saa 3, saa 4 cyatuma abantu bandura coronavirus kurusha ku manywa y'ihanga. Igihugu abantu bari kugishyira, bari kushaka kugikanda kugira ngo bakanda abaturage babashuke hanyuma babafunga umunwa. Ntabyumvise. Nta kindi gihari. Gusa bo muri Kigali nabo muri Rusizi mwitonde kurushaho kuko nimwe mugiye gucungwa ku buryo bw'umwihariko. Ariko ni namwe mwakorekana. Namwe mwakwivumbura. Ni uburenganzira bwanyu kwirwana. Mwige kwihagarara. Mutangire mwitoze kwihagarara. Sinzi uko muri bubigenze ariko mutangire mwitoze kwihagarara. Tangire mwitoze kwihagarara. Ibyo byose ni ibimenyetso byerekana ko hari abantu bari gutegura kugira icyo bakora mu byerekeye gusimbuza Kagame, bagashaka kubanza gucecekesha abaturage kugira ngo nyine babikorera ibyo bashaka. Mukanya nababwiraga inkuru izasohotse mu gihe zivuga ngo les 10 miracles de Ricure nako ngo les 10 miracles 10 za Kabarebe. Ariko ku rundi ruhande batweretse mu gihe nabwo batweretse Kazura babandi babiri nyine bari kwerekana muri iyi minsi. Mwabibonye igihe kirerekana ku ruhande rumwe kikerekana General Kabarebe ku kindi kerekana Kazura bamwerekanye yagiye mu imurikagurishwa ry'ibikorwa by'ibikoresho by'intwaro mu Burusiya ari gupima imbunda ngo yitwa niba ari AK-19 gukorwa ngo n'uruganda rwa Kalashnikov. Iryo murikagurishwa riba buri mwaka mu Burusiya. Iryo uyu mwaka wa 2020 ryatangiye ku itariki 23 z'ukwa munani zikarangira kuri 30 rimari cyumweru kimwe gusa. Iyo rero Kazura twaramubonye yongiye yasohotse banza ari wagiye muri ya ndege ya chef yagiye muri iryo murikagurisha yerekana ifoto nyine ari gupima imbunda arashaka kurasa nde aho bukera urirasa wowe ngo turasura rasasura gasande. Nabo ngabo bari kutwerekana bibabwiye iyo mitwe yombi mwumvise ikisobanura. Shobora aba bantu bazi kurwana n'amasasu. Ubagira neza n'ababwira ngo agiye kurwana n'amasasu. Hari abantu kera bajya bavuga ngo nimubabwire ngo ururimi bumva ariko ari igihe barwumva kubarusha abantu. Nibyo nyine. Hari indimi ebyiri batazi ni ukurwanya ikinyoma n'urugamba rwo kurwanya ikinyoma. N'abaturage bariye Karungu bari kurengera uburenganzira bwabo. Aba bantu ntibazi uko bimera. Nibyo bagomba kwerekwa. Abaturage bashaka kwirenganura bariye Karungu nibo bazashobora aba. Kimwe ni intambara turimo yitangazamakuru mpuzamahanga igomba kubambika urubindo bakazora bakambara urubindo kubera ibikorwa bibi bari gukora bakoranye na Kagame cyangwa niba badacishije make. Ibikorwa byabo bikagaragara byo kudutegekesha umurambo bijya hagaragara. Izi ngamba zonyine zirabambika urubindo mureke murareba. Icyo nyine ngeze kuri cya kindi cy'abaturage. Hari abaturage bamaze imyaka barira batagira ubarenganura. Ni ingingo ya 4 twateganyije. Abaturage bo kuri Banyari bari abaturage baraziza ikikoko. Abaturage bari bifitiye ibibanza byabo, abaturage bari bifitiye amazu yabo bayabirukanyemo. Kagame ngo yigarurire ubuse ko agiye atayariye ko agiye atayabonye agiye bimumariye iki.
abaturage babambuye utuntu twabo, imiryango irangaye, abana barandagaye, iyo coronavirus yaba yari iriho ahubwo yagombye kuba yarabamaze n'icyawe n'ubundi yaranabamaze, wabwirwa n'iki? Bari abaturage bo kuri Barinyahe bafashe icyemezo cya kigabo cyo kugenda bagashinga amahema mu matongo yabo, ariko batangiye kuba bakubitira, inzara yatangiye kuba bicira. Banyarwandakazi mushaka impinduka, mushyigikire bari abaturage, bari n'abantu b'intwari. Abaturage ba Barinyahe bazavugwa igihe cyose, ariko rizina buriya tuzanarihindura ho gakeya, atari ugusibanganya amateka. Ariko kuri Barinyahe hari igihe umuntu ashaka kubivuga akavuga ati buriya nta kundi twabyita harya bugera no, ariko ntacyo bitwaye. Icy'ingenzi nuko tuhazi abaturage barahari babaye intwari, banza akarengane, bagiye bakambikayo. Rero mbonye bari abaturage, nababwiye ngo hari igihe nicara ngatekereza cyangwa se nkanaseka cyangwa se nkanarira, niko navuga. Ejo twabonye inteko ishinga amategeko yateye hejuru ngo turi hari inteko ishinga amategeko burya ngo ni intumwa za rubanda. Wari ikibazo gikomeye cyane, ngo gikomeye, ngo twebwe ngo twahagurutse ngo dufate icyemezo. Icyo kibazo murakizi, ngo nuko komisi Ububirigi bwashyize umwana w'imyaka wari ufite imyaka 4 muri 1994 muri komisiyo ishinzwe kureba ibibazo byatewe n'ubukoloni muri Afurika bw'Ababirigi. Uwo mwana yitwa Rore. Indurira ngo kubera ko bamusize muri iyo komisiyo ngo reka tango ibintu byacitse rwose, inteko ishinga amategeko irahaguruka, nibwo duheruka kuyumva. Abaturage ngaba ngo ni intumwa za rubanda, dore ngiyi rubanda iri kwicwa n'inzara, iri gusenyerwa amazu, ya nteko twarayibuza. Abantu bagomba kwegura. Abantu baravuga bati tuyobowe n'umurambo, inteko ishinga amategeko ice. Abaturage babarinyahe bari gukubitwa, bari kwamburwa ibyabo, bari inteko ce. Iyi nta nteko irimo. Reka mbabwire banyarwandakazi, muri mu nteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite n'umutwe wa Sena, ubutegetsi nibuhinduka mukimeze mutyo, buri wese muri mwebwe gufatwa umwe agasobanura ibyo muri mu ngubu, akabisobanura, kuko iki ni icyaha. Mwabeshya abantu ko muhagarariye abaturage, ko muvugira abaturage, ntabwo muzamura n'ururimi ngo mubavugire mu gihe gikomeye. Rega nimuvuge Kagame yarapfuye, niba ari we mwatinyaga, muvugire bari abantu babarinyahe, nimukemura kiriya bazaborohere, nimugikemure bari abaturage babarinyahe, mubasubize mu burenganzira bwabo nibura icyo ngicyo. Aho kwirwa mutukarore se batwaye iki? Umwana ariyigiye, umwana arasobanutse, umwana azi ubwenge, Ababirigi baramwemera bati udufashije ubwo bwenge, dusobanura iby'iwanyu. Ariko umucuri urumva mutarashirira ubwonko mwebwe abakora bene ibyo ngibyo. Umwana w'umunyarwandakazi aratera imbere, mwebwe bikabarya hehe bwo ngubwo? Cyane ko ari muri komisiyo. Urase niwe umwami w'Ububirigi ngo bari we mugerekaho ibibazo, ari muri komisiyo nk'abandi, azi Ikinyarwanda, azi Igifaransa, azi Icyongereza, azasobanurira abandi, azagira uruhare. Mu gihe noneho abazungu baduhaye natwe umwanya ngo tuvuge ibyacu, ubundi ko mwavugije undi umwana musimbuye, ushirira mu bwonko bitangira kare. Cyakora abari mu nteko ishinga amategeko, nimutagira icyo mukora kuri aba bantu babarinyahe, nimutagira icyo mukora ku kibazo kiriho, ntimushobora no kubaza muti perezida yagiye cyangwa mu mutumeho. Ubundi se ko mubaza guverinoma, ko mufite ububasha bwo gukontorora guverinoma. Ubu ngubu muri gukontorora iki mwebwe? Ububasha babahaye ngo ubwo kugenzura guverinoma, muri gukontorora iki? Guverinoma irihe? Abaminisitiri batangiye gutongana kuko bazi ko nta n'umutware bafite. Mu kanya barashahurana, banarwanire no muntu uzi n'abandi bajya kubitana intebe, nibahurira mu kabari cyangwa mu nzira, dore ko nta nama zikibaho. Inteko ishinga amategeko mwebwe nibura na guverinoma ni Kagame yishyira akayashatse yashyiramo amabanda ashaka, ni uburenganzira bwe. Ariko mwebwe mwitwa intumwa za rubanda, biratandukanye. Inteko ishinga amategeko, abantu muri mu nteko ishinga amategeko, umwe azagera imbere y'urukiko abazwa ibingibi muri gukora. Abaturage bari kurengana mureba, muri kwigira ibikoresho by'umurambo, noneho mwe muri gukorera umurambo gusa. Muzabibazwa, muri guhembwa amafaranga avuye mu misoro ya rubanda, muri guhembwa muvuga ngo murakora ntacyo mukora, ahubwo mushyigikiye akarengane mugahetse ku bitugu. Muzabibazwa, ndababwiza ukuri. Mbere yo kubibazwa ariko nimugire icyo mukora, bari abaturage bo kuri Barinyahe mubavugire icyo kibazo giceceke kirangire, bari abantu ndetse bubakirwa amazu, mububakira amazu vuba basubire mu byabo, kira kibazo kive hari. Nikitava hari abandi baturage barahabasanga. Ndasaba abanyonzi kubo biyongeraho, ndasaba abamotari musange bari, ndasaba abatagisimeni musange bari, maze turebe uko biza kugenda. Namwe murarengana ka karengane kose, musange bari aho kuri Barinyahe, maze revolution murebe kudatangira. Impindura mitegekere n'imitekerereze. Banyonzi ari kuri Barinyahe, batagisimeni kuri Barinyahe, bamotari kuri Barinyahe, maze turebe uko biza kugenda. Abaturage babashyigikire. Ariko si ibyo gusa, ndasaba n'abandi baturage ari mu Rwanda n'abari hanze gushyigikira bari abantu, mu bishyire mu itangazamakuru.
uzitangazamakuru wese avuge kiriya kibazo cyo kuri Barinyahe, tubabera abavugizi, mubavugire muvuge kuntu bari kurengana, kamera z'isi yose zirebe kuri Barinyahe ibiri kuhabera. Niba hari abakora mu miryango mpuzamahanga iyi ngiyi ifasha abantu, ifasha abashonja, ifasha impunzi, murebe bari abaturage babaye impunzi mu gihugu cyabo, babafashisha ibyo kurya, inzara bicara hariya. None kuri Barinyahe bararya iki ko ntacyo bakibaha, ko ntacyo babaha, ko ntawe batunze? Mubatabarize, tubatabarize. Ikibazo cyo kuri Barinyahe, banyarwandakazi munyumva kuri kano kanya rwose, mureke tukigira icyacu, tubatabarize aho dushoboye hose, twandikira aho dushoboye hose, tuvuga aho dushoboye hose, maze murebe ko ibi bibazo bari kudushyiramo, akagatsiko kari kudushyiramo bitarangira. Niko ikiganiro kibaye kirekire, navuze ngira ngo ni kigufi, muragira ngo mbigenze nte? Hari ingingo isigaye, urupfu rwa Kagame rupfana iki n'urupfu rwa Kizito Mihigo. Ntabwo ndi bugitindeho, nyamara nashaka kugitindaho kuko none n'ubundi kuwa kane ari umunsi wa Kizito Mihigo. Ndakivugaho iki, ndeka ntivugeho gato gusa. Amaraso y'intungane ni sacrifice buri gihe, sacrifice. Kizito ameze nk'uwamenye amaraso ye kugira ngo abanyarwanda bibohoze. Wa wundi waririmbaga ngo urugamba rwo kwibohora ntirurwanwa n'imbunda gusa, asa n'uwamenye amaraso ye kugira ngo abanyarwanda biyunge bwabo mwe haraniraga. Kandi narabibonye mu kiganiro duherutse kuvuga, kandi tuzanabigarukaho. Urupfu rwa Kizito rwadufunguye amaso, abahutu n'abatutsi bavuga ati ese n'uburyo no ku bintu bimeze. Uwishe Kizito yakoze ishyano, abanza kuryikururira. Nabivuze ku munsi wa mbere, ku itariki ya 17. Sinzi aho byari biri guturuka, ariko turabasaserdotari nige tubabahanuzi, rimwe na rimwe hari igihe mba muhanuzi ngira ngo ntabizi neza. Ariko uwo munsi ibyo navuze mugende musubira muri disikuru ya mbere nakoze, ya mbere mvuga Kizito bari kuntuka ngo navumye Kagame, ntawe navumye. Ariko kumena amaraso ya Kizito ni umuvumo byonyine wihagije. Mwibuke inzozi za Kizito zirimo cya gitabo cye bwa nyuma, nizo za nyuma yagize. Abona ngo ari kumwe na Kagame hanze ya Kigali, sinzi impamvu ari hanze ya Kigali, ngo bari kuri serikali ari abantu nk'icumi bamwegereye, ngo bamurebye we afite umuheto n'imyambi, ari gufora karasa mu kirere. Uko arashe mu kirere hakagwa imirambo y'abantu, ngo ariko uko buri murambo uguye ngo Kagame ubwe agakomereka. Kizito bivuga mu gitabo cy'umusubiremo, ariko mu bisome akongera agafora karasa hakagwa imirambo y'abantu, abo nabo yamaze, ngo ariko nawe agakomereka. Ngo arashe ubwa gatatu cyangwa ubwa kane, niko Kizito bivuga, arashidikanya kuri iyo ngingo, ngo imirambo yamanutse igwa hasi, nawe yabaye intera ahita ajya mu bitaro. Uwa nyuma yarashe ninde? Ni Kizito. Kizito ntabwo yarazi ko ari kwihanurira. Kagame yararashe koko, yararashe, ariko uwa nyuma aguye ni Kizito waguye nyuma, umuntu ahita ajya muri koma nawe. Ubwonko bwashiririye uwo munsi mu muheruka bwa nyuma mu ruhame ku itariki ya 16 Kizito arari bupfe muri iryo joro. Mwongeye kumubona, ubwonko bwashiririye muri iryo joro. Amaraso y'intungane arashe Kizito, yishe Kizito. Cyagishirira wa mwambi w'igishirira. Rero abantu bavuze, muzabisusume neza, nase y'ubwonko bwagize ku rusiri kwihari igishirira kiruta icyo. Ntituramenya uwagishyizemo, niba atari abavandimwe bagicengejemo koko. Abavandimwe be kakanu mwarakumviseho kwa Magayane, mwambi urashwe n'abavandimwe be. Kandi ndi kubabwira ko babandi handi baduhaye amakuru y'ukuntu ubwonko bwashiririye, barakibaza isano y'uko gushirira ubwonko aho ryaba byaraturutse. Abazungu ntibavura indwara gusa, bareba naho yaturutse. Ndakira ko ntawashyizemo igishirira, cyakora byo cyarabikoze, byo byararangiye. Kizito Mihigo afite agaciro mu Rwanda. Ubutegetsi nibuhinduka, Kizito tuzamuha agaciro karenze urugero. Ni ukuvuga ntabwo gashobora kurenga urugero, aragafite kenshi cyane. Muzamufate, niyo naba ntakiriho muzabyibuke nyabune. Ni ikimenyetso amaraso ye yamenye kugira ngo abanyarwanda bahumuka amaso, bumve ko bagomba guharanira ubumwe bwabo, bareke gupfa utuntu tw'amafuti ngo abahutu n'abatutsi. Niyo mpamvu nari maze muri iri shuri mbabwira bya bindi, nibura ukuntu abantu bagiye bateye bakurikije igihe cyabavukiye, wabona gutandukanye n'ureba ngo ngo nuko ari umututsi, reka ngo nuko ari umuhutu. Reshwi niko Imana yaturemye. Birato byo gutandukana n'ibizima, byo kuba bamwe bitwa abahutu abandi abatutsi ntibyagombye kutubera ikibazo. Tuzabikoraho ikiganiro cyihariye. Kizito yarapfuye ngo dufungure amaso, ntabwo dupfa ko turi abahutu cyangwa abatutsi. Turapfa ko twifitiye ubutegetsi budufashe nabi, ubutegetsi butuyobora nabi, ubutegetsi butugirira nabi. Ubwo butegetsi buhindutse, twabana mu mahoro. Ngiki cyo nifuriza u Rwanda, ngiki cyo nsaba. Ibibazo basi sinshoboye kubisubiza by'uyu munsi, ariko nta n'ibibazo navuze ndeba, ahubwo hari n'ibitekerezo. Nagira ngo mbashimire gusa ko mwitabiriye iki kiganiro muri benshi. Nubwo bwa mbere dore ndabona muri 1500 muri gukurikira. Ubu ngubu nge nibo ndi kubona en direct. Nagira ngo mbashimire. Ejo nimugoroba tuzongera tuganire, kuko hari ikintu gishyashya tuzaganiraho gikomeye. Ahubwo hari n'abantu twagombye kujya impaka, biragenda bite, turakomeza tuyoborwe n'umurambo kuzageza ryari?
abanyarwandakazi nicyo kibazo mukoma kwibaza ubu ngubu. Ikiganiro cyo turagishoje, ariko nanjye ndababaza, muzakomeza kuyoborwa n'umurambo kugira ryari? Ubu turi ibicucu koko n'ibigoryi twese ku buryo dukomeza kugira kuyoborwa n'umurambo? Mwivumbure, twivumbure, turebe icyo dukora, tugire urugamba muri presse, mu binyamakuru mpuzamahanga, mu itangazamakuru mpuzamahanga, abaturage barengana bahaguruke aho ngaho, maze turaza kureba imbwa n'umugabo. Hari ubushobozi mbuze, ndabisozereza. Niba hari unyumva, nyamara nzi icyo gukora, nzi icyo twakora. Aya mashitani yavumbutse mu kuzimu tukayacubya, imirambo ikareka gukomeza kutuyobora, kiriya gihugu kigafungurirwa amarembo y'uko abanyarwanda ubwabo bakwitorera abayobozi, kandi aba bayobozi rwose babanyuze bavuye ku mutima. None rero ndakomeza mbasabire, abazi gusenga mukomeze musabire u Rwanda, tudapfusha abantu benshi, tudapfusha abantu nanone, amaraso tongera kumeneka mu Rwanda, ayakize itarahagije, ayakize itaraduhagije. Muraraharyana, ndabakunda cyane mwese. Ubwo ngubwo rwose mukomeze mwibaze ikibazo, ntimwibaze ngo Kagame yarapfuye cyangwa aracyariho ntacyo bitumariye, byararangiye. Ahubwo biragenda bite, dukora iki kugira ngo tudapfusha abantu, dukora iki kugira ngo u Rwanda rujye imbere? Yewe mbasabiye umugisha ku Mana, twese uwo mugisha tugereho. Bariya batukana ibyo birabareba, uriya mujyamakuru mu muzirikane mu musabire, ntahejo ku mugoroba. Murakoze.